warubaje ngo ese abantu bapfuye muri Yesu Kristo atarashye isezerano rishya ngo aze abinzira n'ubugingo bagiye bwose bakabyamagana ku mugaragaro nibahaguruka bise wowe urabyamaganye ndabyamaganye ndabyamaganye kandi n'abandi nabo bongere ba cyo gikomeye cyane kuba ugarutse yaba ku isezerano TV ndetse no kuri Nyigisha TV uyu munsi ndi kumwe na BKM waramutse amahoro kuri twe kuri Evode ku isezerano TV n'abandi bose badukurikiye naramutse neza cyane wowe bitiye ndashima Imana ni ukuri kandi ngo ubwo ndi kubwira abantu ku isezerano TV ndetse no kuri Nyigisha TV ngo amahoro y'Imana aganze muri bo ndumva umuntu cyaba bifuza gikomeye ari ukugira amahoro ni byiza cyane uyu munsi rero turi kumwe na babaga bo muri Eden ni ko bajya bavuga turi kumwe na Pastor Christophe amakuru atumeze neza twebwe turi kubura abagirana abagirana niyo ntaza yacu turi kumwe kandi na Pastor François tumeze neza ubuntu bw'Imana buri kumwe natwe turarabagirana ya dusanzwe tugira gutya aho tugahuza ibinyamakuru cyangwa se abantu batandukanye kugira tuganire ku nsanganyamatsiko zigiye zitandukanye abantu benshi baba bibaza cyane mu bijyanye n'imyemerere ariko njye hacu njye nibaza ibintu by'imyemerere kuki hashize imyaka ingahe yarya Yesu agiye mu ijuru 2000 kuki n'ubimyemerere gicangaba ubona batarafatisha uvuga ati twizeye ko ari byo ibitabo byinshi byandikwa n'abashakashatsi kuki Yesu yacanze nuko ibyo bidasobanutse cyane aba bitanga mu buryo budasobanutse buriya mbere Yesu aza Yesu yaje yapfutse ku ngoma ya Roma hari imyemerere myinshi hari imyemerere myinshi cyane n'amadini menshi akomeye mu isi afite imizi muri z'abakoloni za kera kandi iyo myemerere yari ifite yewe n'inyubako zikomeye twakwita insengero z'ibigirwamana byari biriho bikomeye abami basengaga n'abatware so rero Yesu aza yintroducing ikintu ubukristo kari mu kanwa gato cyane ubwo rero ni nk'akantu kaje hagati y'imyemerere y'ibigugu nituvuga ubwami bwa Iburaga isi nyine bivuga ngo Yesu yasanganye indi myemerere isi ikomeye cyane kandi imyemerere ntiwayikinisha kuko urumva nk'iyo myemerere nk'ibigirwamana byariho bya bigirwamana byitwa bya Zeusi byo mu Bugiriki ari byo byahinduraga amazina ko ubwami bwigaruraga nka Zeusi no yiswe Jupiteri muri Roma kirage byari bifite imbaraga zikomeye cyane rero Christianisme kaje nk'akantu kamwe ndetse twe na Pastor François twigisha kuri Rabagena Family TV turi kwigisha uburyo bwagiye bwaduka bwaje icyo gihe na Christianisme irimo igihe cyaje kugira bya bintu bisa nk'aho bifashe binyeganyije n'abakristo yewe n'abakristo bamwe bava mu bukristo bagana iki ubwo buyobe ibyo rero impamvu byarazamutse n'amadini dufite uyu munsi abantu ntabwo bazi ngo akomoka hehe yiruma mu muzi wabo impamvu rero imyemerere irimo ibibazo rimwe usanga binafectinga politike binafectinga ubuzima bw'abantu kuvuga ngo byahita biva aka kanya ntibyakunda ariko bimeze nk'ibyiringiro tw'abantu Yesu agiye gushinga ubwami bwe nibwo azarangira ibyo byose ngo ngiye kunyeganyeza abashaka kuri kose biri mu gitabo kinini gifite impapuro 700 nanditse kivanga Imana yo kuri Imana iki gihe Mr. Pastor araho ibyo bintu bihuriye no kuba abizera Kristo ubwe nabo ba imyemerere yabo atari imwe kandi uwo bita ko bizera ari umuntu umwe ya nibyo urumva nyine wenda se arabifatira hafi aha ngaha ariko harabihuriye cyane kuko urumva nk'iriya myemerere twavuze ya kera hari umuhanga umwe umupadire ko mu orthodox hari igitabo yanditse kivuga ngo The Hellenic Pedestal of Christianity ni igitabo kivuga ngo umuco n'imyemerere yavuze ngo ababyeyi ba mbere ba kiliziya
basanze ko ari byiza kubakira ubukristo ku mico ya kera kigiriki. Yavuze iyo mico ya kera kigiriki bavuzemo ibintu byinshi cyane byinshi cyane byinshi cyane. Wenda se iyo turebye amateka y'itorero tugahera mu kinyejana cya mbere Yesu ashinga ubukristo, kinyejana cya mbere, ijana rya mbere, iyo twize amateka dusanga ziriya ntumwa zose zizwi. Yesu yahamagaye zari kumwe na Yesu zaranye mu kinyejana cya mbere. Ariko dogitirine basize na Bibiliya nibyo byakomeje mu kinyejana cya kabiri cya gatatu. Rero ikinyejana cya kane mu mateka cyitwa Moyen Age ariyo Middle Age, gifite ubundi busobanuro bwitwa ngo ni Dark Age, ni igihe cy'umwijima, ni igihe cy'umwijima. Aho rero ngira ngo mu kinyejana cya kane nibwo ingoma ya Roma yafashe ubukristo ibuhindura idini rya leta. Ibuhindura idini rya leta. Ibugize idini rya leta rero icyo gihe umwami wari uyoboye muri icyo gihe yari na Pontifex. Pontifex. Pontifex bivuze ngo umutambyi w'Imana yari iriho, kandi Imana y'icyo gihe yari Zeus. Yari umutambyi wa Zeus. Icyo gihe yafashe ubukristo abucanga n'imico ya kera. Ubukristo buhinduka bucanga niko. Ubwo bukristo nibwo bwagiye bwamamara hirya no hino, noneho bamwe bagasangamo ibinyoma, bumwe igice kimwe kikicumukuraho, ikindi kikicumukuraho, ariko ugasanga mama n'umwe n'ubundi wabyo, nibwo rero usanga mu by'ukuri abakristo batumvikana, abantu ugasanga bizera Yesu, ariko bose bitwa christianisme en general, ubundi bwa tuzigisha abantu niko tutabivuga uwo munsi, icyitwa antikristo abantu bategereje ngo umuntu uzaza, ntabwo ari we. Antikristo ni sisiteme. Ni sisiteme ya gikristo satani yashinze kugira ngo abone kristo w'ukuri. Impamvu rero amadini yitirwa ubukristo kandi adahuza nuko ari sisiteme ya nde ya antikristo. Tuzabisobanura wese aricyo cyatuzanye, ariko ntabwo yarangiye cyane yarasanzwe. Yatangiye mu gihe cya Yohana, mu gihe cy'intumwa, mu gihe cy'ikinyejana cya mbere. Gusa Pawulo yavuze ngo ntabwo bishobora kuzaza ngo ubibuza atarakurwaho. Abantu bazi rero bahita basoma ngo atarakurwa ngo ni umugeni wa Kristo, niko amadini nitwo tuzigisha ngo ni umugeni wa Kristo, ngo ni itorero biri mu Batesalonike wa kabiri. Ariko uwibuza atarakurwaho ngo nese reka somera abantu ijambo batakunze kwitega, nubwo muse munyinjiza muri iyo sisiteme ya antikristo kandi atari byo nari nagambiye cyane. Reka nereke nk'abantu Abatesalonike ba kabiri aba ngo umurongo w'icyenda ngo kuza kaduhe bakarindwi da, kuko amayoberano y'ubugome n'ubatangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse ngo uyabuza ubu akuweho, sibyo? Nibwo aha uyabuza ubu akuweho rero ngo nibwo wa munyabugome azahishurwa, uwo umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kuza kwe. Kuza k'uwo mugome kuri mu bwoko kwa Satani gufite imbaraga zose, ibintu byinshi cyane bavuga. Hano abantu benshi bahita bavuga ngo ha, ngubu muri teoloji nasoma ibitabo byinshi, twinjira mu byo twagiye twiga mu makaminuza ya teoloji, uyu nguyu uzakugwa. Isi yose yemera yuko ngo ni itorero riza rimaze kugenda. Ariko nubwo n'izo nyigisho zigishwa iyo bari ku icyo kintu, baravuga ngo antikristo naraza. Naraza. Nibyo? Uri kumva? Ariko mu by'ukuri ni kwa kundi idini rirebera hafi, kuko dore ko n'ibyishe amadini avuga ibyinshi biba bitura hejuru, gucukumbura kwa pintako, ibindi bavuga buriya nyine ubukristo dufite uyu munsi nabwo bushingiye kuri za mitoloji za kera. Buriya umuhanga yagusobanuye Mithras, Imana yo mu Bugiriki, neza usanga imeze nka Yesu. Ese ninde wihuje na Yesu neza? Yesu ni Krishna yo mu Buhinde usanga neza imeze nka Yesu, aribyo ngozanyaryenge n'inyiti za hanze bajya berekana yuko ngo na Yesu nawe ari miti. Noneho iyo bafashe Horace yo muri Misiri ya kera, neza usanga isa nkanjye nka Yesu. Ugasanga rero abantu bafite ubukristo mbe na mbere butari ubw'ukuri, iyo mvuze ubukristo bw'ukuri mba mvuga ngo umuntu wabyawe n'Imana, ufite n'umwuka w'Imana utanyeganyezwa na filozofi ije iyo ari yo yose, ikindi umuntu ujijutse uzi ibyo n'amateka ntabwo yapfa kugira. So rero urumva wa mugani ni uku nguku isi yafite muri rusange. Ariko nk'umurongo wa kabiri bavuze ngo kuko amayoberano y'ubugome n'ubu atangiye gukora, nibyo uri kubivuga ni Pawulo mu kinyejana cya kangahe? Cya mbere. N'uwo amayoberano ye yatangiye gukora
kwingi byatangiye kwataka the area church itorero rya mbere ariko ntazahishurwa kiretse uyabuza akuweho uyabuza ubu nawe ubu ngubu turimo mu kinyejana cya mbere niko pore kuvuga umuri kuyabuza uri kugwaye ntamba kugira ngo bitaje gute bidakora ofisiyo mu akuweho ese nindi wari kuyabuza mu kinyejana cya mbere interpretation idin in general uzanabumba no hanze bose ate bavuga no mugeni wa Kristo no umwuka wera uri kumuza gukora ariko amayoberane y'ubugome n'uyu yatangiye gukora ariko ntazahishurwa ko kese uyabuza kuwe ese uyabuza nindi reka mubereke ibyakozwe n'umwe ibyakozwe n'umwe makumyabiri umurongo wa kurangiza urugendo rwanjye n'umurimo nahawe n'umwami Yesu wo guhamya ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana none dore nzi yuko mutazongera kumbona abona nyuzemo mwese mbabwira iby'ubwami bw'Imana cyo gituma mbahamiriza uyu munsi yuko amaraso ya bose atandiho kuko nikenze kubabwira kugira ibyo mbabwira by'Imana yagambire byose mwirinde ubwanyu mwirinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi kuko kugira ngo mugire itorero ry'Imana muragire itorero ry'Imana ibyo yaguze amaraso yayo nzi yuko nimara kuvaho amasega aryana azabinjiramo ntabara ukuntu nimara kuvaho Pawulo kitagihe ntabwazi Pawulo nindi Pawulo mu gihe cyangwa ngo n'ubu birashaka gukora ariko ndikwibuza kuza mpamvu atabyamaga mpamvu atashatse n'impamvu atageze gute yandikira amatora ugenda nk'ino ahangayika umukumba akore nimara kuva ugenda sisiteme izatangira azaza umuntu wabujije sisiteme yatirizwa gutangira ni Pawulo akavuga ati ngiye uko ndi kubireba kandi byose Pawulo yavuze byarabaye iyo twize amateka Pawulo n'imikorere yose hari byinshi cyane yavuze yabaze nimara kugenda hazaza ibintu abantu bazabuza gukora za mariyaje kurongora ibyo bintu byabaye ubuyo bwagaraje birinjira ibintu bizaza nimara kuvaho nkura mu bwo rero ni Paul karamaze kuvaho system antichrist bize gute yaje mbo kara gace gatoya urutse tuzabyereje mu butaro ariko uyu nguyu ngo nimara kuvaho yaba ati ubibuza n'ubu ngo namara kuvaho agakubwa kamin yeta mi hari bibiri ati nimara kuvaho amasebeta yinjira kandi ntazijya babara mu kuba ibi ngibi ni ibintu biremereye cyane urumva kamugwe ntikana kubabaje ari nk'abantu bafite ubwoba bwa antikristo hazaza umuntu kandi uyu munsi ni bo bahamagaye si byo bahamagawe na antikristo bahamagawe nawe ni bo bakorera amadini ni wakorera akora muri sisiteme ye yuzuje na ku ijana ni Yesu wundi nyine Yesu wundi ni bo bakorera bari muri sisiteme ya antikristo satani akahita aprojectinga ikintu cyabarenga kiri hariya kizaza cy'ikintu kizaba hate gukora ibiki n'ibiki kandi sisiteme kiri fizike se ndavuga uwo bareba se umuntu uzaza nyine antikristo uyu munsi bakabazi ngo bari safe nta kibazo kumbe satani ari we imana y'iki gihe nyine yashyizeho sisiteme bicayemo niwe bavuge niwe bakorera ariko barageza ngo mwirinde ngo antikristo ngo agiye kuza ngo aziye mu rukingo ngo aziye mu ki ukamureba none uko satani yabaye guprojecta ibintu ni nako ngo bazabona ubugingo buhoraho ngo ntawe uriho ngo uwera n'imana wenyine ibintu byose bakabiprojectinga ngo tuza mu bugingo buhoraho ariko n'ibyidini yabaje nyine ubugingo buhoraho tubugirira umunsi tubakiranutse uyu munsi tubabere umunsi nusome inzandiko zose pura ngo abera bo muri Efeso abera bahe abera mu ariko kukora ni ukuvuga ikibazo ni ko abantu bakomeza kwihangira kwa rwabo bushwambagara bwabo ariko kutamenya amateka y'ukuri nabyo ni ikibazo gikomeye cyane nabyo ni ishyano kandi nanone hari n'abayize ariko bayiga hari amateka
imyemerere twigiwe twashyiho n'abakoloni nayo twashyiho n'abakoloni kugira ngo idini ryaje mu Rwanda umwami Leopold wa kabiri w'Ububiligi yamaranye icyo Rwanda kuba cyagitabo mu bintu bati mugende bapadiri babishopu Afurika mugiyemo dore ko inina mabere imbere bisima ko yavuze muri ngingo twikoze mu izina ry'Imana ikomeye n'abanyamyuka mibi barabara bati mugende mu bakore ngiyo mu bica ubwonko bwawe mu babuze ibibi mu babuze ibibi mu babuze impumyi mu babuze gukora muvuge ko ariko bakene umutima ariko byitwa bakene ku mubiri n'ubundi buruzi twariye aka kajagari mubona mu idini dufite umunsi kuva mu kahita karangira icyo nshimira itorero ryakize mu Rwanda ni deklarasiyo bakoze aka bati turamutse deklarasiyo bayikoze 2014 nyuma y'iminsi itatu bamaze bava muri kumwe muri jenoside kuko yashobotse mu gihugu cy'abanyarwanda hafi ijana ku ijana abakristo ijana ku ijana mu kuri bafashe bagenzi babo barabatema barabica jenoside irashoboka kuko yego politiki yari mbida ariko byashobotse ko tuzi ko abakristo bakira banapfaga bakabintwara bakajya gute kwitemeye abatwara abakristo iminsi itatu bamaze guhera kuri katolika n'idini kugeza ku byari bivutse uwo munsi umuhanzi wavuze ngo ntitwigeze tuvuga ubutumwa bwa kristo twatatiye umuhamagaro w'imana ngo twavuze ibintu byahinduye abantu kuba kristo ku izina kandi uri nomino christian uwo mukristo ku izina ntacyo batakora barangije bafata ingamba n'imyanzuro ngo bagiye gushaka buriya 2014 ngo bagiye gushaka dogitirine nzima ya kristo ibyara umuntu akaba umukristian njyane yibaza rero njyane ukuntu abantu basinziriye ubundi akamubwira ukuri ubundi nyuma dekarasiyo nta dini ryagenewe gufungura urusengero ritaragaragaza dogitirine none igiye kubyara umuntu umukristo wa kristo ariko niyo mpamvu ugiye mubona arimo njyana n'amahane ku muntu ariko umukije hee na padiri runaka hee njye mpita nkuzana na videwo reba uri kuvuga ngo ntugeze uvuga ubutumwa bwiza bw'abakristo ugiye gushaka ubutumwa bwa buhanuzi ufite mbere urabukomeje imyemerere ufite mbere urayikomeje ni ingingo ya gatatu ngo bagiye gushaka ubukristo bamwe bagiye gushaka dogitirine ndetse ngo bashake na modire zanditse zitangazwa abakristo bose ko mu Rwanda buretse ubutumwa bushyashya bugiye kubyara abantu bashya nta shuri na rimwe riri dekara ngo twabonye iyo mesaje ya teoloji nta potre n'umwe nta ndi n'umwe urabikora ngera numva rimwe na rimwe nsa nkuvuga nti ibi simbyemera cyangwa afite ingingo nshingiro ntabwo wansimbye so rero kuba nta tuze riri mu myemerere kuba abantu bahungira mu madini bakarushaho gukubitika bagahurira n'akaga abandi bakesikurukwa abandi bagasambanirwayo abandi bakiba bakagambana ukumva abayobozi bafunzwe ukumva amadini bicanye n'ubu ngubu haramutse haje ikintu gisa na jenoside kigategurwa na politiki itari nziza abanyedini bose bakirunduramo kubera nta rufatiro bafite kigasa umunsi berekanye ko abamutse dogitirine babyara njye buriya minisiteri yacu mbo yari ndimo kubara kera kose ariko bana yishinze demi katorze deklarasiyo irangiye ntavuze ni sasa rero deklarasiyo ishyizwe ndavutse kandi ya uretse ko ntabeshye n'imana ngo ati sasa ndaguha ubujije ngo uhe dogitirine nshyashya bizatangira batabyumva ko ugiye bazabyumva ngira ngo nkaramaze gusoma igitabo cyitwa ijuru n'iryawe hari umuntu umwe wambwira ati kuri ku imana narigishije ndigisha nasomye ibitabo byinshi cyane nk'umuntu w'umuhanga nakuye na za Amerika na yo yize amategeko atari ko nagiye kuri Bureau ya ADEPR asaba igitabo cyitwa ijuru n'iryawe nibwo bwa mbere numvise yuko Imana yanyambitse gukenwa kwayo kuzatuma mpagara imbere y'urubanza rwayo si mugo n'isoni najyaga mbyumva nkasoma agatabo k'umugezi ko nibwo bwa mbere abyumvise icyo gihe yahamagaye twicara mu modoka ye hava amasaha abiri arangije arambwira ati kugira ngo nkureke ko n'umwanya nkuha agaciro aya masaha abiri reka nishyure ariko warakoze ikimara kigiye gishutse ati mana yanjye we ati kamubwire njyewe n'ibintu gusa atarajya gukora mu idini rimwe umuntu akakwesuka cyangwa se akubeshya cyangwa kugira gute cyangwa agakora ubushitani nakoraga interpretation abiha kuko yabikoze mu izina ry'imana kari kuri mwe ni mukoreye ibimenyetso ariko kuva namenye yuko hari imana ishobora no kuvuga ibintu ikabisohoza nkamenye yuko hari imana ikuvana mu idini ikakujyana mu rindi ugahura n'umuntu nawe urivuyemo buriya mu by'ukuri watugire neza so rero njyewe ibyo mvuga njyewe ujya kuvuga njye ni n'ikosa ntabwo ari byiza cyane kugira ariko nanone Yesu yigeze kuba ati ntavuze ukuri nanone
ntahamba umunya binyoma icyo rero turi kuvuga hanga mu byukuri ejo bundi ari akantu kari kasohotse k'umuntu umwe nyine abantu biziraga ko ari umuntu ukomeye wavuze ngo Yesu ntagabenze ariko n'ubugingo noneho hari urugupe wa pasiteri nyine mbaho ntabwo bakunda kwemera ibiganiro byanjye cyane kuko baba bati bikunze kuba cyane ese urana umunyabuntu si we rimwe bamwe mu munyabuntu bakaba bati nzanye amateka y'u Rwanda asobanutse ese ko ni ubuntu bari hanze hato ariko hari bibe disipuline batajya n'umurongo batemera gusenga urakaba koko gusenga urakaba wa mugani umuntu wakubise icyuka cyane irabiyo cyo cyatujegeje akubita icyuka cya magare twese twemeraga bati uriye muri nsa nkaho nshanga abantu sinzi impamvu rero icyo nshimba nuko abantu bacinyumba ni bugese bavuga ati nyamara si bintu uvuga dushatse twatangiye kubyumva ni gute noneho nduzi bamwe muri twebwe bakomeye batangiye no kwihakana yuko Yesu ariyo nzira yo kubona ubugingo so rero nk'uko mwari mubimbajije imyemerere yo mu by'ukuri yacu muri Yesu reka twumvinyunganize amaze kugira ngo twigire ku kintu kiza nagira ngo mvuge kuri icyo kibazo mwari mubajije murabona Yesu Kristo aza hari imyemerere yari iriho iriya myemerere yatangiye kera na kare kuva muri Edeni Satani ashuka Adamu na Eva rero murumva abantu bahise bajya muri sisitemu y'ubuyobe ya Satani noneho uko byagendaga byevuri waye bihugu amoko abaho akagendera muri ubwo buyobe rero ni ukuvuga ko buri gihugu cyari gifite imyemerere y'ubuyobe buri gihugu buri bwoko ugasanga bari mu myemerere y'ubuyobe yaturutse aho muri Edeni aho Adamu yakiraga wa mutima wa Satani donc ubwo urumva isi yose yari yarufashwa kuko mu itangiriro niho byaturutse noneho Yesu aza kuza ubwo buyobe buriho we yigisha murabona yari muri Isirayeli gusa noneho n'intumwa ze amaze kugenda zigishije ahantu hatoye urebye n'isoko ingana ikindi kandi urabona isi yose imigabane yari itaramenyekana ngo imbumbu ariho ririya jambo rivuga ngo baba babajije Yesu igihe azagarukira ababwira ko ubutumwa bw'ubwami buzigishwa hose murumva Yesu yari muri Isirayeli niho yatanze inyigisho n'intumwa ze yasize zigisha akantu gato zijya hariya za Philadelphia hariya hose bavuga muri Bibiliya iyo urebye ku ikarita n'akantu gato ariko noneho hari ikintu cyakozwe idini ryaje kuvuka ryitwa idini rya Kristo ariko rishingiye ku buyobe ariho bafashe bariya bantu basengaga by'ukuri bakabavanga n'abasengaga ibigirwamana ngo barumvikana baza gushakamo ikintu runaka kibaho kibidini icyo kintu cyatumye ijambo ry'Imana rikwira hose kuko nko mu bukoroni abakoroni aho bageraga bazaga bazanye n'abapadiri bazanye n'abapastoro bityo Bibiliya ikwiye ndikwira mu bihugu byose rero ni ukuvuga ko iryo jambo ry'Imana rifite uburyo ryaje ariko atari ibyo ariko riza mu buryo bwanditse rikwira isi yose bizanywe n'abo bantu noneho ubu ngubu igisigaye ni ikihe rero kubera ko ubuyobe bwari bwarakwiriye ku isi hose noneho ijambo ry'Imana ry'ukuri ariyo Kristo yazaga ikaza ahantu hato rikagera naho risibangana ubu noneho iki gihe kirageze kugira ngo ijambo ry'ukuri rivugwe ari naho hari ijambo Pawulo yavuze mu Baroma 15:20 aho ijambo rivuga Imana yavuze ko igiye kumanegurira Satani munsi y'ibirenge by'abana b'Imana ubu igihe kirageze nk'uko nanone muri Zaburi 119:26 ijambo rivuga ko igihe cyo gukora ku Uwiteka gisohoye mu kuko abantu birengagije amategeko ye buriya rero Imana ifite gahunda yashaka ko Bibiliya ikwira ku isi hose noneho hari n'ikoranabuhanga rigeza ibikoresho bizakenerwa mu gihe Imana izaba noneho igiye gukora umurimo hose ntabwo bitari ku isi mbere n'ibyari gushoboka ariko ubu ngubu byahageze noneho niho
imirimo y'Imana igiye gutangira ni ijambo ry'ukuri rigiye kuvugwa ya Satani kamenagurika ku mugaragaro kandi noneho byari natangiye buriya nuko abantu batabireba neza sistemu ya Satani yatangiye gusenyagurika kuko narebye nka nk'iyi COVID-19 ihagarika insengero zose ku isi yose nizongere gukora umurimo buriya ni naho abantu bagombye kurebera ku izo nsengero SK Imana yahagarika insengero zayo zivugirwamo ibyayo ikabyemera zigahagarara rero hari hari ikintu abantu ahubwo bashyira ubwenge ku gihe barebe ko Imana irebe ikora imirimo noneho ikindi ugomba no kureba uzarebe niyo bafungura zose ntizifungurira hari izasigaye zatakaye mwe nabo pasiteri bagiye kwicuruza baguze amayinite bacuruza ibirayi n'ibishyimbo ubungubu niko bimeze abandi bashinze utubari rero icyo mugomba kumenya kubera botike zabo bazifunze ni uko ubuyobe koko bwari bwarakwiriye ariko noneho Imana hari ukuntu yagiye ikora ikwiza ibikoresho bizakenerwa hose ku isi ubu ngubu bibiri yarageze ijambo ryarahageze none Imana igiye kwikoreshereza abantu bayo bahindura isi amen pastor hari ikibazo nifuza ko tuganira mu minota dusigaranye kugira dukura abantu mu rushisho hari abigisha batandukanye baca kuri YouTube n'ahandi henshi batandukanye bagenda bakwirakwiza ubutumwa bwiza cyangwa se ubutumwa bwabo Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo wenyine igira ngo yigeze no kubikomoza avuga ko hari umuntu umwe reka tubere kubica ku ruhande na Apotre Gitwaza aherutse kubivugaho wabivuze ko aherutse kubivugaho ngira ngo ni byo njye baransubiza yego cyangwa oya igisubiza amande agikuramo ikindi kibazo Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo wenyine njye umukristo njye se ndi umubuda njye se ndi umuhindu njye se ndi umuyisilamu ndi umukristo nayobotse inzira ya Kristo kuko nzi ko ari we nzira y'ukuri n'ubugingo yonyine igera kwa Data ubwo igisubizo ni yego yego pastor niba ari yego abantu bapfuye mbere y'isezerano rishya twamenye Yesu kubera isezerano rishya niho hatangiye kuvuga Yesu Kristo cyane aramamara abantu bapfuye imbere ya Yesu Kristo ataraza kandi ari inzira yo kuri n'ubugingo bazacirwa urubanza mu ijuru se bazajya mu ijuru cyangwa bazarimbuka warubaje ngo ese abantu bapfuye imbere ya Yesu Kristo atarashyira isezerano rishya ngo aze abe inzira n'ubugingo ubu bagiye hehe icyo kibazo ni cyo Paul yigeze gusobanura mu wari mu bice bibiri avuga yuko n'ubundi hari abantu bazacirwa mu imanza ngo bakurikije amategeko sinzi nimba ari naho bamwe bajya bakunda kuyobera ariko Paul arimo abwira mu kinyenda cya mbere kubwira abayuda si byo ariko kubwira abayuda ati hari abanyamahanga rero badafite amategeko si byo mu isezerano rya kera hari ubwoko bwese ariko bufite amategeko icumi nibo bari bafite yonyine bonyine bonyine ariko ari icumi buriya nayo iyo yarambuye usanga ari 633 burya nayo yarambuye ari icumi abantu benshi bazi ujye iyo yarambuye 313 burya nayo Yesu yaje guhina ayagira bibiri kuko igice kimwe kireba Imana n'umuntu ikindi kikaba Imana n'abantu rero yari yarahawe n'abisirayeli kuko abisirayeli nibo bakoze kontra n'Imana ku musozi Sinayi baranarahira ndetse Imana yabati nimuyubahiriza muzajya munapiga abanyamahanga kuko abanyamahanga ntabwo ari ubwoko bw'Imana niko byari bite icyo gihe byose iyo uzi isomo rya dispensasiyo byose biri muri acumi abanyamahanga nitwe abanyamahanga ku Isirayeli yego bari twebwe ko twari tubizi ariko burya twebwe burya natwe twari muri hariya muri Isirayeli buri twaje kuza uravuga specific mu Rwanda yego abanyamahanga ni abarundi n'abakongomani bibiri bya gatatu by'abanyafurika n'abisirayeli kuko iriya miryango icumi n'ibiri yaje gutatanya hari icumi yaje kuza inanga muri afurika indi ibiri yo yaje nyuma niyo kwa yuda niyo yatuye hano igitabo nacyo kihari hari imiryango icumi yaje mbere ubu muri 722 mbere yesu kristo ubwo umwami witwa shalumenazari ni muri bibiliya
mu mateka asanzwe mu Tesalonike amaze gusenya ubwami bwa ruguru bwa Isirayeli ku Isirayeli nayo yacitse ibice bibiri Salomoni amaze gusenya ibigirwa maraniki muri Isirayeli habaye igice cya ruguru cyakigizwe n'imiryango icumi habonekamo n'icyo igice cyo hepfo ubwami bwo hepfo bwabigizwe n'imiryango ibiri wa Yuda n'uwande n'uwa Benyamini rero icumi yayindi icumi Salomoni yari amaze kuyisenya muri 722 abenshi cyane baje muri Afurika ni niho bayuda n'amavuga ivaho ni igihugu nuko kuganya bwa tatane hakurya y'imigezi ya Ethiopia niho bari mwana mu Rwanda niho bazanye n'ikirango cy'ingoma ngabe hari nabwo bwa mine du Rwanda ni ingoma abami ingoma ya cyami yagiye yima n'amateka aho bari kiriya n'abanyarwanda benshi bamaze kubamenya n'abaprofesori yo mu gihugu bamaze kuyandika niko nyine wende se bitaca muri kamaramaka ngo bibe bitorwe cyangwa se bi bindi ya politiki byuko bigenda ariko n'amateka aho ngazwi leta yarayazi abayobozi barayazi amahanga barayazi bumva za reference n'ibitabo bya profeseri bigisha za Tel Aviv b'Isirayeli bigisha za Harvard mu ntuza muri Amerika n'amateka aho ngazwi mu byukuri ayo mateka muri teoloji z'u Rwanda arigishwa reka byabyarahishwe cyane byabyarahishwe hari teoloji ya mbere y'ikinyoma twari twarize twese ariko nibyo barahishe ibintu uvuze bijya gusa naho byerekana ko u Rwanda na Israel ari impanga ntabwo ari impanga ahubwo ni abavandimwe n'abavandimwe umwe wagiye gutura ariko ndatura hariya ariko Abisirayeli abenshi bari hariya ntabwo ari Abisirayeli ubw'ukuri ni Abisirayeli bitwa Abishkenazi hari umuhanga umwe w'umwanditsi ufite na universite afite universite muri Amerika witwa Dr. Williams Theron afite dogiteri yitwa sorry afite université yitwa ngo the Bible is a black history afite igitabo yabyanditsemo ariko ngo bari yabisere mubona ba buriya ubona ko nk'iyo bagiye abashinzwe nyine turizi hariya bagenda bakababeshya nitwa biseri ababeshwe nazi bakabatembereza bo gutembera ni byiza no kumenya ibihugu ariko nge nkanjye ngiyeyo ndashaka kuzajyayo bahura n'ibibazo bikomeye cyane ngeze ndongera muri Israel wowe bakagutembereza ntuzagenda wowe sinzarwana bo ariko nzaba mbazi mbareba sibyo hari n'ibibazo nabaza njyewe nzi neza ariko ikibazo rero urumva bwa buhumyi bwarakomeje na bwa bukore burakomeza urumva ba banyaburayi n'ubundi bapanze amateka y'isi bamaze gusoma bibiliya ko abanyaburayi bapanze amateka y'isi bibiliya ya mbere yasohokeye mu budage dukunze kubivuga budage nabwo bwerekanye ngo koronize isi yose mbu uburayi bari bafite bibiliya rero ni amateka maremare tuba tuvuga urumva rero bafite ayo mateka tuba tuvuga ntabwo rero aya mateka twiga mu by'ukuri aba ariyo ni kuko niwe yatwandikiye yari n'ibibazo byinshi cyane bahishe ukuri n'ibyo nkunze gusobanura bahishe ukuri kwinshi cyane tugaruke ha hantu hacu nyine kuri cya kibazo niko nari mvuze nti abo nawe urimo nubwo natwe mbo iyo turi kwigisha abantu twari ko tutari turimo tukumvisha yuko Abisirayeli bari bari kugira ngo rimwe na rimwe abantu bumve ariko riruma natwe wahawe amategeko twari turi kuko rose ingoma ngo mufite mwayikwihe ingoma ngo mubona se se yasa no kwisezerano baramvuye badashaka gutandukana nayo ntuzi se no kwisezerano twagenda ngo rimwe natwe dupfara nayo nacyo bakimenye erega buri ibi amateka twabacuramye agomba gucuka kuri kwamenyekana dore ko n'abanyarwanda babyandikiye ubwo icyo wavuze ngo ese bo bagiye ku Yesu abeze yuko n'ubugingo abanyamahanga reka natwikwishyiremo da n'abatemba yuko turabahebura mu Rwanda turi abanyamahanga twishyiremo ese bapfuye imbere yuko Yesu aza byagenze bite icyo ni ikibazo cyoroshye cyane nk'uko yabisobanuye pasi nsobanurira somera Petero wa mbere wa kabiri ibice kaze Petero wa Petero wa mbere ibice bibiri Petero wa mbere ibice bibiri mu
musore petro amesho itatu umwango wa 18 aravuga ngo kuko na Kristo yababarijwe icyaha by'abantu rimwe umukiranutsi ababarizwa abakiranirwa kugira ngo atuyobore ku mana amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko ahinduwe muzima mu buryo bw'umwuka 19 niyo yabwirishije imyuka yo mu nzu y'imbohe ya yindi itumviraga Imana kera ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga mu minsi ya Nowa imugi kibazo muri iyo bake bararokotse ndetse n'umunani bakijijwe n'amazi hari umunyamakuru ugeze kubaza mpyisi pesa zina mpyisi atekomo zina mpyisi kuko Yesu yapfuye arangarazuka tumva ibyo bigoryi Yesu yapfuye hehe Imana irapfa icyo gihe radiyo imwe yakoragaho banza bari biyemeje kumufungira ikiganiro cy'agataka arabareka barindagira barindagira ashize ameze nk'atandatu aravuga ati icyapfuye ni umubiri w'umana ni gupfa umva mwa kurya umwete batuka gutyo ukuntu yaba ati ntabwo Yesu yapfuye imana ntiyipfa arijijekera ahita afunga nk'umusaza utajya muri byinshi cyane baramutuka bararindagira ati mpyisi ni umuhakanyi n'iki n'iki hashize amezi atandatu ati icyapfuye ni umubiri Kamane pfu nani nari kanze icyo gihe nani ndi mubona batangiye kurwanya impyisi icyo gihe mvuga nti umusaza yashaje none ari kurindagira hashize iminsi avuga gutyo nicyo bavuze hano rero ngo nekutse yabarijwe ibyaha by'abantu rimwe umukanutsi abarizwa abakiranirwa kugira ngo atuyobore ku mana amaze kwicwa atuyobore hehe ku mana kuri data amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko ahinduwe muzima mu buryo bw'umwuka ni umuntu wapfuye ariko umuntu w'imbere ahubwo nibwo wera ariko ntacyo yabaye uwo mwuka rero ubundi umuntu ni umwuka afite ubugingo atuye umubiri twabisobanuye mu buryo buhagije hari umuntu w'imbere na paul avuze ngo nuko umuntu w'inyuma asaza uw'imbere agushya umunsi ku munsi nanjye mvuze ngo ndobora bujya simba rivuga kino kibiri cyanjye hari umuntu w'imbere ubyarwa n'imana na adn y'imana na yesu naza tuganirwa tugasana nawe ni umuntu w'imbere wavutse ubwa kabiri kristo muri twebwe ngo n'ibyiringiro by'ubwiza ntabwo ari umuntu wicizwa rwose nk'abantu bari guhatana mu ruzabibu akenshi turi kuririmba turavuga ngo muri uko kwesa ngo maze gupfa wahita agenda ngo ajye kuzimu wasanga ngo aho baburamu bari baboheye ngo ajye gute ngo arababohora ngo avaneyo ngo satani ngo mwambure imfunguzo ngo ahita ngo azamukane abere reka da ikuzimu hari ibyumba bibiri hari icyumba cy'abapfuye bizeye bari mu gituza cyane cya burahamu hakaba ikindi cyumba cy'abatizera icyo cyumba ari cy'abatizera bibiri tubwiye ngo ni abantu batumviraga imana uhereye yewe na bwa minsi ya mbere irimbuka yo ku gihe cya Nowa urumva na barimbutse mu gihe cya Nowa guhera mu gihe cya Nowa rero abantu barimbutse batumvira imana ab'i Sodomu n'i Gomora n'abandi bose babayeho Yesu ngo yahise akata muri icyo cyumba niwe yabwirije ya myuka itumviraga imana kera ubwo kwihangana kwayo kwategerezaga minsi ya Nowa inkuru ikibazwa muri yo bake bararokotse ndetse n'umunani bakirwa n'amazi mu gihe cyo kwa Nowa hakirwa umunani wonyine niwe warokotse abandi bose bararimbutse isi ya mbere yakegereye yose yararimbutse yose ni Sodomu n'i Gomora no kugeza igihe Yesu zibute yaziye apfira Yesu rero yabwiye mu gihe yabwiye dusomere yababwirije icyo ubundi turebe Abaroma 3:25 niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ariko hera kuri 23 23 kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishijwe n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo
ngo bikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. Hano Paul ari kwigisha gukena kwa kwamoka kabiri yuriye ku 20 hagati y'abantu nta muntu uzahagarara imbere y'Imana ngo atsindishirizwe no gukenuka kwe. Ahubwo abantu bose ndetse bazanatsindwa yego 21 niyo yavuze ngo hariho gukenuka kw'Imana kwahishwe kudaheshwa ibyo twakoze. Rero ari kuvuga ati impamvu Imana yahishwe gukenuka ni uko mu twese twakoze ibyaha ntitwashikira iki ubwiza bw'Imana ngo ahubwo batirishizwe no muntu ubwayibahera ubusa kubwo gucungurwa kurebwa muri Kristo Yesu 25 rero muhumbe rero nashakaga niwe Imana yashyizeho kuri mpongano y'uwizera amaraso ye sibyo kugira ngo yerekane gukenuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere icyo gihe agikuze muri bwe muke Abaheburayi 10:10 bavuga ngo igitambo cye cyejeje isi once for all ni for all time iteka ryose rero yarababwiye ngo dore mwebwe mwapfuye mutizeye abantu bunge basome neza ngo yinjiye mu cyumba cy'abapfuye batumvira Imana baburamo yabwiye ati nimuhubwenje kubatwara barabose bapfuye batarambwiye byasezeranijwe byasezeranijwe n'iki n'agakize barabose bumwese rya kera bose baraba Dawidi turimba ngo bari intwari bande bose bose bari bafungiye mu cyumba cy'ikuzimu Yesu cyaje avuga ngo umwuka w'iteka ari kurugiye yari mu mfungura bari mu zimbo he nabo bari bari satani yari bafite uko bari bafite icyaha by nature yes noneho rero akata mu cyumba cyangwa batizeye bose babaye rabwo sasa rero igitambo cyanjye si Imana yerekanye justice yayo ari kuboneka mubwira akantu kamwe no kumenya buri Imana kutugira abakiranutsi byari inshingano zayo uku gukiranuka iyi justice yagombaga kuyerekana kuko buri si twe twigize abanyabyaha ubundi Imana itabikora ubwayo ngo idutsindishirize iza no mu dutsindishirize njyewe Christophe yavuze ni umunyabyaha ntabwo mbivugize kandi ni wabihisemo sinabihisemo iyi Imana itaprika iyi justice ubutabera yari kuba ikiraniro nayo Imana bajya kohereza Kristo kugira ngo atange igitambo kidutsirishije ni Imana burya yarimo yiku burya ni Imana yo yarimo ikiranuka yarimo yaprika ubutabera bukwiye itabikora yari kuba ari Imana iri injustice kandi aho irimo kamere yayo nibyo bavuze rero ngo niba Imana ashyiriyeho kuba impongano y'uwizera amaraso kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo yabwiye ati sasa rero ageze kuzima ati Imana kugira ngo yerekane injustice yayo ubu tuvugana yirengagije ibyaha byose bakoze guhera kuri Adamu wa mbere n'aba Kayini bose n'aba Yuda bagamba na Yesu nawe yari arimo Yuda apfuye yapfuye mbere y'uko Yesu apfa Abayuda bose bariya bose bari barimo ubwo wakumva uvuze cyangwa wenda utagutse birashobora gutekereza ko icyaha cyaturutse ku Mana oya ntabwo cyaturutse ku Mana n'andi mateka nayo wakizanye uburyo urudisifa wowe marika w'umucyo uburyo yaje kwakira icyaha uburyo kwanza yaje kuba se w'icyaha ni isomo rirerire kabisa urabizi iyo ubimbaje tuducukumbo icyaha cyavuye muri Satani Imana yaremye risifa ntabwo yemeye Satani Imana yaremye marika w'umucyo inyenyeri w'ubuturuturu ishobora na Kristo ntabwo yaremye Satani se kibi Satani ni izina yahawe inyungu ko Imana yari mikiri umuntu utunganye rwose ni sifa icyo cyo cyamuvutsemo rero n'andi masomo nk'umuntu usesengura n'andi mafilosofa azamukamo uyabakanye ibya bintu birebire tukata topic ariko Imana ni umuntu utunganye sasa rero uwo rusifa waje kwangiza ikirema muntu iyi Imana itamucungura rusifa ariko batsinze kandi Imana itaprika justice yayo ngo imwambike kwera kwayo kugira ngo kwayo niyo mpamvu Satani agiye burara neza ukunda mu rusengero araki cyane ngira ngo ndi uwera ijuru ni ryanjye ni umukiranutsi nk'uko Imana yera njye nta muzimu mpagara imbere hari n'abo tujya duhura bagasaragurika baranzi ibyo ngibyo byamaze guhura n'ubwonko bwanjye nta muntu ushobora kundoka njyewe n'iyo mwazana n'abarozi bo ku isi bose I know who I am ngeze uwo ndi bukaze ikintu cyitwa sibyo ivo spirit nk'uko mubi ndawuzi kabisa so rero Imana yari kutubwira ngo yerekane ubutabera gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe muri icyo gihe ubwo Imana yabyihanganiye rero abakoni b'akarere 5:19 rero bavuga muri Kristo n'Imana yiyunze n'abari mu isi ntiyaba icyo wica mu byabo ni byose bavuga rero igitambo cyanjye Imana yirengagije ibyaha byose mwakoze
byose byose yabiremeye ubwo gutabera yabapfunze ikamubwire akamubaze mu abanyamakuru muri bukanya mutunze ari kuzimu yigize gutakira ntuza raza ati ari mushya cyumba kimoso nyine agati yakira cyumba nicyo abandi babagamo harugore rukome cyane ati wambabariye ugatonyangiza sibyo ugashyira iki utuzi kurutoki ugatonyangiza ku isonga rundi rwanjye aho ndi gukusha cyane abo bantu bose Yesu yabasanze aho ngaho bari gukubitika arababwira ati ibyo mwakoze byose Imana yabyirengagije yababariye hasigaye nde nabishubiye se muremera ko ngiye kuzabura ababuramu bamwe bapfeganyizeye muremera tuzamuka hasigaye nde Yuda wiyahuye cyangwa ati Imana ati sinari mbizi ko ari bugwe muri urubanza nagambare amasaha y'urubanza nifeza ari muzakire Yuda Yesu ati Yuda rero bitari kuribuka kuribuka kwa mbere warebutse cyangwa upfuye ese uremera ko mutwara nawe oya yarasigaye iyo ntarumusigaye Bibiliya ivuga ngo Yesu amaze kuzuka muri Mateyo 27:52 gutyo abera benshi cyane kandi gusa amaze yabamaze kwandika kubera kose kugira ngo Imana ubaza gusa ari benshi cyane buzu umugwa Yerusalemu haba butiyaje Yerusalemu Imana yanze kubajyana gutyo bihishe kugira ngo biza bigihamya ngo bamurike mu mugore benshi cyane bamurikira ngo bagikora mudasha baraza mu isomo somera Petero wa ari kwasomaga inyuma ibice bine mu rongo Petero wa gatandatu rwambere kane rongo wa gatandatu yego kuko icyatumye abapfuye nabo babwirwa ubutumwa bwiza guhagaze gato icyatumye abapfuye nabo bajya gute babwirwa ubutumwa bwiza ukiye kubyumva bapfuye imbere ya Yesu icyatumye abapfuye nabo babwirwa ubutumwa bwiza ari ukugira ngo bacirwe urubanza mu mubiri mu buryo bw'abantu ariko babeho mu mwuka mu buryo bw'Imana iyo bivuze ngo gucirwa urubanza mu buryo bw'umubiri bivuga uburyo Imana yadushyize hamwe twese muri Kristo sikaduciyeho iki ku iteka twakoze ariko ikintu gishimishije ngo babeho mu mwuka mu buryo bw'Imana ni ikintu gisimusire yuko babayije isi baciye urubanza mu mubiri kuko twese iyo bivuze ngo Yesu yigeze kubivuga muri Yohana 12:17 27 kugeza hasi yavuze ngo urubanza rw'abisi rurasuye sibyo bose bajya gucirwa ku iteka ariko muri njye hari imanza eshatu burya hari urubanza rwa isi yose yaciweho muri Kristo Yesu mu mubiri wa Kristo none rero ngo babaye bazima mu buryo bwande mu buryo bw'Imana so rero ndi gusoza dusomye imirongo myinshi cyane aba bantu bose ega Imana urukundo buriya Imana yaza ngo Imana ngo ni Imana yo ni umutunzi w'ubuntu ntabwo mu byumva so rero abantu bose uko Yesu ari wenzira uko n'ubugingo bariya bose bagiye gute bariya bose baciye muri we arabajyana n'impamvu inshingano intumwa zahawe amaze kuzuka nyine amaze kuti abari kuzimu nabazuye narangije intumwa iyo zavuga ku butumwa basoma mu byakozwe n'intumwa 12 intumwa zaratuye zavuga ngo niyo mpamvu pasaje dusomeye muri iyo cyaka tugire iyo ngingo tuyisozeho cyeka rimwe kindi batubaza nuko kira cyari yasigaye kimwe gusa yakozwe n'intumwa kare 12 kane 12 kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ry'aba bantu nta rindi zina munsi y'ijuru ry'aba bantu dukwiriye gukirizwa uri kumva nta rindi zina ry'aba bantu mu isi y'ijuru nahara gakiza kabone ko rese mundi muri Kristo umuntu wavuga ngo ndi nzira rero afite ibindi yabagamije none pastor okay wenda tugenda kwikiza ku musozo w'ikiganiro cyacu mu bibazo bitandukanye babajije Gitwaza bageze ku kibazo byinshi twari tukubajije juste yasobanuye aho ngaho umaze gusobanura ariko yongeraho ko abantu neza baba mu mategeko yabo neza bakayubahiriza ijana ku ijana n'abatemera Kristo ayo mategeko niba yakurikiza ukwari nabyo bizabahesha ubugingo turabihuza gute n'ibyo maze kuvuga muri make cyo bishatse kuvuga aho ngaho ni nko kuvuga ngo abantu bashyiriho Imana amategeko bashyiriho standard izagenderaho ni nko kuvuga ngo Amerika
amategeko yayo uburundi bwayishyiriyeho bwayishyiriyeho amabwiriza uzajya bugendera ntabwo imana yagera kuri standard ya human being ikindi hari amategeko imana yihereye abiseye ubwayo yaravuze ngo ayo mategeko yari kuzabakiza yaravuze ngo nimwubahiriza muzaba ubwoko muzaba nyamugisha byarangiye imana abantu basomye muri Maraki ijambo rya nyuma bivuga umuvumo nuko amategeko yose mu isi rya kera yaratuvumye kuki yatuvumye amategeko nta yari ariko paul avuga ariko twebwe bayi nica turi nyabyaro bibiliya ivuga abagalatiya 3:13 umurongo w'icumi abagalatiya 3:13 umurongo w'icumi abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni bivumye uri kumva amategeko ari kuvugwa namwe imana yatanze hehe sinayi yihiriye ubwoko bwayo uyu munsi kuyiriye ubwabyo uravumwa kubera iki kuko imana yahishuye iki ukundi gukiranuka kudaheshwa n'iki n'amategeko uyu munsi umwana w'imana ntabwo ayobora amategeko kugira ngo atunganirwe umwana w'imana ayobora umwuka wera ayobora umwuka wera n'abana b'imana apotre rero ibintu yavuze numvise biteye ubwoba yavuze ngo ababuda baba abahindu baba abayisilamu bari abahindu ari kuvuga n'ababuda abuda bafite amategeko bagenderaho no mu bitabo byabo bakuramo za yoga za yoga arangiza kwisobanura yoga ni ubupfumu bukomeye cyane hari n'amagambo batura y'ubupfumu bari gusabana n'ikirere hakunga umwuka w'umuntu bahuza n'ikirere byose ni ibitabo bya satani nagiye bigaragaza hariya bakora kugira ngo basabane n'isanzure ari wa mwami w'isanzure bafite amategeko menshi rero kuvuga abahindu basenga imana zirenga miliyoni si byo ufata igiti ukagisenga kandi ukagira n'amategeko yabyo hari ibitabo byabyo wowe kubwa rero ngo urasenga ibigirwamana si byo n'amategeko umushyiriyeho ngo nubahiriza kuzajya mu ijuru kamubwire buriya sinzi ibi turi kwinjiramo birakomeye hari ibintu biri kugenda bihinduka kandi hari gahunda ihari yo kurimuvinga yesu mu myemerere y'abantu bakizera mu kintu cyitwa imana gusa yesu ntabe inzira sinzi mu by'ukuri intention ya apotre sinzi nimba hari urubuga tuba rw'abapasiteri nyine babanje kumva akavidewo kamwe bagira ngo yahunze bati umukozi w'imana namwe muri aho kimwe wese wamugendaho ariko buriya wasanga bagakatiza ukuntu biyumvira videwo yose noneho nkuri iki kiganiro uretse uriya munyamakuru wamubazaga hari iki kiganiro yize gutanga muri baba bamubazaho ibibazo nabwo muramubaje ati se yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo yonyine abahise bose bo bari kujya hehe nabwo yasubijije akurikira rero kuba ari kuyemera gusa afite impamvu yiwe gusa rero baje kuba nk'umukristo yakwatuka kuriya kuri neza uravuze ngo muzange hakane imbere y'abantu nanjye nzagira isoni zo kumuhamiriza imbere ya data n'abamarayika bose twasomye ijambo rivuga ngo muri we nta handi agakiza akaboneka abantu bose babayeho mbere bose yesu yabanyujije muri we baramwizeye yaba ngo igitambo cyanjye ngewe yesu kuko ariyo nzira cyabishyuye mwese kuva kuri adamu wa mbere kugeza ku muntu wavutse uyu munsi si byo cyangwa wapfuye umunsi kuko bari kuzimu amaze kuzuka bati mugende mu isi yose ukuri yuko muri ngewe nta handi agakiza kare kandi mbere yavuze ngo nigenzi yayo yonyine kuri n'ubugingo so rero ndi gusoza muvandimwe afite impamvu yabivuze ubundi sinzi impamvu abantu batinya yo guhamya buriya amategeko mpuzamahanga niyo atugenderaho abwira umuntu wese guhamya kwe kwizera kwe burya uvuye mu bayisilamu ugiye mu bakristo ni uburenganzira bwawe kwanga muhammad ni uburenganzira bwawe n'abayisilamu kwanga ko yesu ari imana ni uburenganzira bwawe si byo sinzi impamvu rero n'abandi mu bukristo yewe ntabwo agombye ko yesu ari we nzira y'ukuri n'ubugingo yonyine ubuzima abandi muri edi ntabwo agataho ngaho so rero mu by'ukuri njyewe afite impamvu yivuze ariko sindi kumwe nawe ntacyongeraho oya birumvikana gusa icyo navuga dufite igitangaje dufite igitabo abantu bagenderaho cya bibiliya mu by'ukuri urabona ko bibiliya yahinduye rero ni ikibazo gikomeye kirakomeye ku buryo abantu bagomba kubitekereza bakaba nka bariya bapasiteri amaze kutubwira bari muri ya gurupe rwose bakabyamagana ku mugaragaro ntibahaguruka bitse wowe urabyamaganye ndabyamaganye ndi gusoza nanjye rero bwa nyuma turi gusoza icyo tubwira abanyarwanda bagenzi bacu ni uko dekarasiyo yakozwe twabivuze kuri sitade amahoro wese nyine na apotre gitwaza
avomutse Kristo mu butumwa bwiza. Sibyo? Kwahindura no kuba Kristo kwize abakristo b'ukuri ngo twikurira mu cyango abayoboke bacu uko bavuga. Abantu birange bayiruse bakristo kwize. Niwe wari uyoboye abandi kuko cyo wewe disprat. Muri video ni uvuga ngo tugiye gushaka igisho cyo. Zatuma tujya abakristo b'ukuri. Izo ngisho n'umuntu n'arazigaragaza. Nge ndabaye vuze ntabwo bintangaza. Yes, rero abantu nibicare basubire ku bufatiro buzima basubire mu mateka bareke kubyaryana bareke no kwiryarya agabona mu minsi nta waryarya umuntu so rero ndumva cyo mucyo nabivugaho ariko kindi twazo tuvuga ko mu pesa bivuze imana igukora n'iki gikwi cyo kugutika kirasuye imana ije kugaragaza ijambo rizima kandi nabwe mu kiganiro cy'ubushize nabivuze kuri Sezaro TV imana ije kugaragaza ijambo rizima iherekejwe n'imbaraga n'ibitangaza n'imenyetso abantu bazaribona bahumurujije rwose uzashira. Ya murakoze cyane kuba mwabashije kwitabira ubutumire bwacu ngo twabura kubashimira. Imana ibahe umugisha kandi twizeye ko nitwagira kubakira n'ubundi muzagaruka. Murakoze cyane rwose. Reka dushimire n'abantu mwese mwarimo kurya kino kiganiro kuri Inyigisha TV ndetse no ku Isezerano TV ibiganiro byacu nakagaruka. Ahubwo twibaze ngo uwashaka abakozi b'Imana yababona gute hari ukubakurikira kuri Rabagirana Family TV mu biganiro byabo bitandukanye bagenda batambutsa umunsi ku munsi ariko kandi ubuntu ushaka kuzina bogisi yanyu se yababona gute none se yanyica kuri nimero igendanwa no kuri WhatsApp ya 07 85 6 5 4 8 20 yes yewe ni 07 78 3 0 7 39 83. Murakoze cyane. Koze namwe.